Bosi, ko mudusuyaga amasaha ni amahoro? Tubasura se muri abarwayi? Hano ni mu bitaro. Ko muri kuvuga nabi none byagenze gute? Kuvuga neza ni gute uvuga se? Ko numva mutubwira ngo hano ntabwo ari mu bitaro, ntimudusuye, kandi murabizi ubundi muri iyi minsi nta muntu uri kuja mu rugo rw'undi ngo agiye kumusura cyangwa iki. Sinzi rero ikintu kikuzanye aha ngaha kandi utigeze urambwira. Urabizi ko bitemewe kuja mu rugo rw'umuntu. Ah, uzi ko hano ari iwanjye, ariko nkubwire biki se? Uzi ko n'ugi naruvana ejo nkarusubizaho, ariko nkinjira iwanjye. Aha si yego, wenda inzu ni iyawe, ariko iyo ndayikodesheje ibaga ari iyanje, kuko ubu ngubu ni njyewe nyir'urugo. Ntabwo ufite uburenganzira bwo kunkumira kuza iwanjye. Nshaka naruvanaho nkongera nkarusubizaho, ariko nkinjira nkareba n'ibintu muba muri gukora aha ngaha. Rega ndaragowe feruje, si ngaho nibwo mugiye kuzaja muraza kuntegekera iwanje. Ejo wabonye message nakwandikiye? Ejo ndarayibonye, ariko bosi rwose nyakubahwa, urabizi njewe ikibazo mfite ni uko tutakoze muri ibi byumweru 2. Uri kubona nta muntu wasohotse, akazi kanje karahagaze. Ubu rero kuko ejo wari wanyandikiye umbwira ngo nguhe amafaranga, ni ukuri ntago mfite. Nari ndi kuvuga nti ahubwo ndaza kuguhamagara mubwire wihangane, amafaranga gawe y'inzu nzagaguhe, ibi byose bya korona bivuyemo. Ndashaka amafaranga y'inzu yanjye, ibyo ngibyo ntubimbwire. Nyakubahwa, watubabariye rwose irya none, wenda bino bikavamo nkasasubira ku kazi k'amafaranga nzagaguha. Ubu ngubu kubona ndi no guteka ubusa rwose, ari ugushakisha, nta kintu mfite. Urabona ngo urateka ubusa, numva harimo arahumura inyama aha ngaha, ngo amafaranga Ukuri y'inzu ntabwo ari urya inyama buri munsi. Ntabwo ari inyama, ni intoryi. Ndashaka amafaranga, nishaka zaba ari inyama, ibyo ari byo byose nshaka amafaranga y'inzu yanjye. Ibyo kumbwira ngo ibiki n'ibiki ntabwo mbyumva. Nshaka amafaranga y'inzu yanjye, ngo ibyumweru 2 ibyo ntabwo windeba, nshaka amafaranga y'inzu yanjye. Ese wowe ntabwo uri kubona ikibazo kiri? Wambabariye basi ibi bibazo byose by'uburwayi n'ibyorezo bikavamo, ko njyewe rwose nzabikemura, ko ubizi ko ubundi twari tubanye neza, ukwezi kukarangira mpita nguha amafaranga gawe. Ariko ubundi nkubaza, uzi ukuntu kubaka byangoye? Kubaka ndabizi biravunaga. Uzi ko nubakaga murya neza muri mu byanyu, iyo ngiyo iyo ntazi nshaka no kumenya. Ubundi kuza hano wambwiye ko ari wowe na murumuna wawe, nkaba mbona imyenda y'uruhinja, nkaba mbona ibirenge by'abagabo, nkaba mbona na bote z'abagabo, abo bandi bavuye he? Ariko nta mugabo ujaga ari inzira aha ngaha. Ejo nabonye umuntu ava muri tuwarete yari inyuma, kandi murabizi metero imwe kwicukura ni 5000. Nimukomeza muyuzuza mwanga no kunyishyura, ikibanza ni gitoya, mubona nzacukurira he hahandi? Ndashaka amafaranga y'inzu yanjye, nta kindi nshaka kuvugana namwe cyangwa umbwire nshaka ikindi gisubizo. Mwese ubu turabizi, watubabariye ibi bintu bikavamo, ko amafaranga yawe tuzagaguha rwose, watugiriye impuhwe. Ibyo ntabwo mbyumva, ndashaka amafaranga y'inzu yanjye. Ukwezi kwashize ejo, nta byo kuvuga ngo ibyumweru 2 ngo harenzeho umunsi umwe, nashaka barenzeho isaha, urumva? Ahubwo ubu natinze, mba naje saa 6 z'ijoro ukayampereza byihuse. Ubundi murumuna wawe ari he? Murumuna wanje yarari aho ngaho mu nzu, sinzi utuntu yarari gukora, ariko si uramushakira iki ko we ibi bibazo atagomba kubizamo, kandi njyewe tugomba kuvugana. Bose rwose watugiriye impuhwe, ko ibi bibazo nibikemuka tuzakubwira. Ye muko. Ni ibiki byabaye? Amafaranga y'inzu yanjye cyangwa mwese muhite mugenda. Nyakubahwa, ugiye gukora ibiki? Wamubariye kuzinga urubuga. Ndakinga, ndakinga, ndakinga. Kuko watubabariye, Ndakinga, ndakinga. watugiriye impuhwe. Ntabwo nakomeza rwose ko muba mu nzu yanjye mutanyishyura amafaranga n'umwanda wanyu, imbabura, amajerekani, ibikweto n'ibibasi imbere y'umuryango, ukomeza munyangiriza. Ndagiye, urumva? Watubabariye. Nta byo kubabarira. Watubabariye ukadusubiza urufunguzo, Amasaha kubona hanze mumaze. nta naho twaje. Amasaha mumaze muryamye mutanyishyuye arahagije. Umunsi gumwe nyine turengeje. Birahagije. Uzi n'ikibazo gihari? Oya, ibyo birahagije. Rwose nyiri inzu watubabariye. Mushaka mugende muryame ku muhanda cyangwa mushaka ahandi hantu mujya kuba. Urumva igihe mwahereye umuntu aba yabiye umunsi umwe, aho amasaha 24 ni menshi, urumva? Ariko wagira uragira impuhwe ukagira imana we. Nta mpuhwe. Ese udusize he? Nta mpuhwe. Reba byonyine ibintu ukuntu bimeze hanze aho, ubu turaje he ko tutemerewe no gusohoka hanze? Impuhwe ziba kwa muganga honyine. Watubabariye. Urumva ibyo nta byo kubabarira. Mushaka aho mujya kujya, ibyo ni ibyanyu, urumva? Mbega irisi we, turakora iki? Mufatanye n'aba bagabo n'ibirenge nabonye aha ngaha, ibyo ni ibyanyu n'aba bana.